urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro giye kuburanisha manza z'inshinja byaha birebana n'ifunga n'ifungurwa by'agateganyo hari uwo tugiye kuburanisha mu kanya witwa Kazungu Deni arahari itaba urukiko uhagarariye hano imbere urasaba ko Kazungu Deni uri kurangira yego uvuga cyane ndi kurangira urasaba ko nadije amusomera imyirondoro ye ibyo yakekwaho ariko tarasomye nasaba kumburana mu muhezo kuko nabyemera mba yategeko rya binyemerera kuko hari ibyaha nakoze bikomeye birimo mbwe nashaka kubijya kuri mu itangazamakuru cyangwa se kuyobora inzira bamwe bagenzi banjye mu byo kubikoramo niho nakwifuza ko nabana mu muhezo kuko ni njye wiyemereye kuri ari mu kuvuga uko kuri urasaba umushinjacyaha ko ubivugaho murakoze madamu la perezidanse tukadusanga iburanisha ribera mu ruhame tukaba twumva nta mpamvu yakabaye ituma duhera mu muhezo mu gihe urukiko rwa rubona ukundi urakoze uburanye mu ruhame aricyo bikubangamira yego nko kuvuga kuri kose ntabwo nakuvuga ubu turi kuburana ku birebana n'ifungwa n'ifungwa ry'agateganyo ntabwo uri kuburana mu mizi y'urubanza nta nubwo ari ngombwa kuvuga ibyo wakoze byose ni mu mpamvu zikomeye ntabwo ari ibimenyetso ntabwo ari ugushinja reka dukomeze urubanza rukomeze mu ruhame Kazungu asomerwa imyirondoro ye n'ibyakekwaho umwirondoro wawe ni Kazungu Denise yego ukaba uri mwene uragiwe nayo na uwanyirigira ukaba waravutse mu mwaka w'1989 89 ku tariki 26 z'ukwezi kwa gatatu ukira mu gihugu cy'u Rwanda akaba ari naho utuye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro umurenge wa Kanombe akagari ka Busanza umudugudu wa Gishikiri akaba ufite nimero y'irangamuntu 11 89 80 2 4 98 15 5 ukaba ukoresha telefone igendanwa 0 7 2 22 11 36 6 irangamimerere yawe bikaba bigaragaza ko uri ingaragu ukaba ukekwaho ibyaha bikurikira ukekwaho icyaha cy'ubwicanyi buturutse ku bushake icyaha giteganywa kandi kikagereranyijwe ingingo y'107 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange icyaha cya kabiri ni icyaha cy'icarubozo icyaha giteganywa n'ingingo y'112 kiganishwa ingingo 113 icyaha cya kane ni icyaha cyo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato icyaha cya gatanu icyaha cyo guhisha umurambo w'umuntu
kuwucaho umwanya w'umubiri cyangwa kuwushinyagurira cya gatandatu icyaha cyo gukoresha ibikangisho cyaha cyitwarwa n'ifungirwa ry'umuntu bitemewe n'amategeko cyaha cya karindwi icyaha cy'ubujura bukoresheje kiboko cyangwa ibikangisho icyaha cya munani icyaha cyo gusenya cyangwa konona inyubako ku bushake utari nyirayo icyaha cya cyenda ni icyaha cyo gukoresha inyandiko mpimbano icyaha cya cumi ni icyaha cyo kugera mu buryo butemewe ku makuru abitse muri mudasobwa cyangwa mu rusobe rwa mudasobwa kazungu de ni mwirondorwa gusome n'uwawe ibyawe ukekwaho bamaze kugusomera urabyemera nk'aba n'ubyemera ndabyemera turasaba ubushinjacyaha batubwire impamvu bwazanye kazungu hano mu rukiko butange n'impamvu zikomeye zituma akekwaho ibyo byaha byose bamaze gusomera murakoze nyakubahwa perezidante w'iburanisha ubushinjacyaha bwazanye imbere y'urukiko kazungu denis ibyaha akekwaho akurikiranwaho n'ubushinjacyaha nk'uko urukiko rumaze kubimusomera ibyaha byamenyekanye guhera tariki 5 z'ukwa cyenda uyu mwaka w'2023 ubwo yajyaga ku rwego rw'ubugenzacyaha RIB agatanga amakuru y'uko mu nzu ari gusohorwamo hari abantu yahiciye ndetse anabashyira mu mwobo yacukuye mu gikoni cy'aha cy'iyo nzu nibwo iperereza ryahise ritangira ubugenzacyaha kujya aho hantu dusanga koko hari icyobo kirimo imibiri y'abantu igera kuri 12 mu kwisobanura kazungu deni akavuga ko yagiye ashakisha abantu batandukanye abakuye mu bice bitandukanye harimo Remera Kimironko Kinyinya Kabuga Masaka na Rusororo akabashuka kugeza ubwo abagejeje aho atuye muri uwo mudugudu wa Gishikiri muri Busanze yamara kubageza mu rugo rwe agahita abakingirana akabazirika amaboko n'amaguru akazana ibikoresho bitandukanye birimo inyundo umuhoro ipensi imakasi n'ikaramu agatangira akababwira amagambo ateye ubwoba akabambura ibyo bafite byose birimo amafaranga telefone akabasaba na za password za telefone ndetse n'izo bakoresha babikuza amafaranga bafite haba kuri momo kuri banki ndetse bamwe muri bo akabakoresha inyandiko zibategeka kwandika yuko bamuhaye ibyo batunze mu ngo zabo cyangwa bakamwandikira yuko abagurishije ibyo batunze birimo n'ibibanza yarangiza kubona ibyo yifuza byose akahita abica akabajugunya muri wa mwobo yacukuye Madame la Présidente muri abo harimo ababashije kumucika bamwe batanga n'amakuru y'ibyabaye cyangwa se ibyo yabakozeho mu kwisobanura rero kazungu akavuga ko nubwo basanze mu cyobo imibiri y'abantu 12 we avuga ko yishe abantu 14 babiri bo imibiri yabo ikaba itarabonetse mu rwego rwo gusibanganya ibimenyetso ibi kazungu akaba yarabigezeho biturutse mu buryo yanogeje uyu mugambi akajya gutura mu by'ukuri ahantu hameze nk'aho asa nk'aho ari wenyine
anakoresha imyirondoro itariye aho hamwe yiyise Dushimimana Joseph bigaragara ku masezerano yakodesheje inzu mbese nibyo ngibyo yabaga yambuye akagenda abigurisha yiyita amazina y'undi muntu witwa Turatsinze Eric mu raba bantu batandukanye barimo n'abigitsina gore yemera ko muri bo uwo yakoreye icyaha cyo gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato ari umwe ndetse nawe n'uwo mukobwa akaba abimushinje mugenzi wanjye yakomeza atanga impamvu zikomeye mu bakozi Murakoze, Madame la Présidente. Tugihereye ku mpamvu zikomeye z'icyaha cy'ubwicanyi baturutse ku bushake. Hari imibiri cumi n'ibiri yabonetse mu gikoni cy'inzu Kazungu yari atuyemo. Mu mwobo wari ucukuyemo Kazungu mu ibazwa rye haba imbere y'ubugenzacyaha imbere y'ubushinjacyaha yemera ko iyo mibiri cumi n'ibiri ari iy'abantu yishe ubwe kandi ko mbere y'uko acukura uwo mwobo watangirira naho kujya bashyiramo hari abandi babiri yari yarabanje kwica abo babiri imibiri yabo ntiraboneka bikaba bigikorwaho iperereza kuko bavuga ko yasibanganyije ibimenyetso Kazungu yemera ko ari wacukuye icyo cyobo agamije kujya bashyiramo kuko ari igikorwa yari yarateguye abona ko azica abantu benshi asobanura mu mvugo ye uburyo agiye abica akabica abatunguye ko yabaga bagejeje mu rugo ababeshya ko uburyo butandukanye yabageza mu rugo akabica uburyo bubatunguye ku buryo batabasha kwidefanda kwirwanaho mu bo Kazungu yemera ko yishe hari amazina avuga ko yibuka kuko avuga ko bose atabibuka ariko mu wo yibuka avuga ko harimo uwitwa Eric Turatsinze akavuga ko amwibuka kuko yamusiganiye ibyangombwa akajya umwirondoro we awitirira avuga ko yishe uwitwa Eliane Mbabazi n'uwitwa Clementine n'undi witwa Françoise abo ni bo avuga ko yibuka avuga ko icyo gihe yasobanuraga ko uko azagenda yibuka ariko azagenda atanga amakuru y'umwirondoro wayabonyesha iyo mvugo ya Kazungu rero inahuza n'ibyagaragaye aho icyaha cyakorewe kuko muri raporo yakozwe n'ubugenzacyaha yahabereye icyaha igaragaza ko koko mu cyo havanwemo imibiri cumi n'ibiri ikagaragaza amafoto y'aho hakuye iyo mibiri icyobo ikagaragaza ko n'uko iyo mibiri yari imeze kandi ko iyo mibiri imyinshi yari yarangiritse donc yari imaze kwangirika kubera igihe yari imaze ku cyaha cyo guhisha umurambo no kuwushinyagurira twahera kuri raporo iyo twaye tuvuze n'ubundi yahabereye icyaha igaragaza ko iyo mibiri yari iri mu cyobo abantu bamwe ku bandi bavuga ngo ntibari bashyinguye mu by'ukuri mu cyubahiro kuko bakabaye bashyingurwa mu ibazwa rya Kazungu yemera ko koko yishe abantu akavuga ko
yari yacukuye icyo babashyiramo bose kandi ko yabanje kujya ashyiraho itaka kuwashyizemo akanda agashyiraho undi hejuru nabwo agashyiraho itaka ngo ariko abone icyo kizuzura vuba afata icyemezo cy'uko azajya ashyira umuntu agere ku muntu ku wundi cyaha cyo gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato Kazungu imbere y'ubugenza cyangwa imbere y'ubushinjacyaha yemera ko mu bakobwa yajyanywe agakorera icyaha bitandukanye umwe ari we yasambanyije ibyo biri mu gisubizo cye mu nyandiko mvugo yo ku itariki 9 z'ukwa 9 igisubizo cya 10 uwakorewe icyaha mu nyandiko mvugo ye iri kuri kode ya 62 nawe asobanura ko Kazungu amugejeje we amaze kumukubita kumubabaza mu buryo butandukanye no kumwambura ibyo yari afite yanamusambanyije ku cyaha cy'iyicarubozo icyaha cyifatwa n'ifungiranwa ry'umuntu bitemewe n'amategeko icyaha cy'ubujura bukoresheje ikiboko n'ibikangisho ndetse n'icyaha cy'ibikangisho byo kugirira umuntu nabi mu ibazwa rya Kazungu yemera ko iyo yagezaga abantu we yabakingiranaga akabakanga akabatera ubwoba akoresheje ibikoresho bitandukanye harimo no kubakorera kubabaza umubiri ko hari abo yavuga ko yabanzaga kuniga bakumva bahije umwuka bakamwemerera kumuha ibyo bafite hanyuma yamara kubakorera ibyo byose akabambura ibyo bazanye akabambura imibare y'ibanga y'amatelefoni ya mobile money y'amabanki na ya WhatsApp akavuga ko babimuhaga kubera ibyo bikorwa yabaga yabakoreye mu nyandiko mvugo z'abakobwa batandukanye bagezewe ariko bakabasha uhava harimo inyandiko mvugo iri kuri kote ya 18 umwe mu bahohotewe usobanura uburyo yahamagawe nkaho agisanze mugenzi we baziranye akagezwa kwa Kazungu mu buryo bwo kumushukashuka yagezwe iwe Kazungu akamutera ubwoba akamukingirana amubwira yuko natemera ibyo amusaba ari mu mwice akavuga ko yamutwaye yamusabye yamutegetse kumuha amafaranga ari kuri mobile money akamutwara telefone hanyuma akabasha kumwiyaka akirukanka Kazungu yamwirukankaho abaturage bakamufata mu nyandiko mvugo y'undi bakobwa bahohotewe uri kuri kote 20 nawe agaragaza uburyo yagejejwe mu nzu ya Kazungu uburyo wo kumushukashuka yagezwayo Kazungu akamukingirana akamuniga yakumva agiye kumuhiza umwuka akemera kumuha password yamusabaga ndetse akamusaba kwandika inyandiko imwemerera Kazungu gutwara ibyo afite mu nzu ye byose
umukobwa wakorewe icyaha uri kuri kote ya 20 agaragaza ko yinjiye mu nzu ya Kazungu tariki ya 27 akabasha kuvamo kuri tariki ya 28. Ibyo ni nabyo ahurizaho n'abandi bakobwa nkuri kuri kota 33. Abo bose bavuga yuko uburyo yabikoraga mu buryo bumwe bwo kubatera ubwoba bwo kubaniga, bakavuga ko yakoreshaga ibikoresho birimo ipensi, imigozi yo kubazirika, icyuma, ikaramu. Bose bahuriza ku ikaramu Kazungu yakoreshaga abajomba mu mazuru akabakomeretsa mu rwego rwo kubabaza kugira ngo agere bamuhe ibyo yifuza ko. Ku cyaha cyo gusenya no konona inyubako ku bushake, mu nyandiko mvugo ya Kazungu yemera ko mu gikoni yari atuyemo cyari igikoni yashyigezemo ari igikoni cyubatse gifite sima, ariko ko yagicukuye agacukuramo umwobo. Ibyo kandi binemezwa n'umutangabuhamya witwa Shyirambere Auguste nyir'inzu yakodeshwaga na Kazungu, unagaragaza ko usibye ko unagaragaza ko igikoni Kazungu akinjiramo cyari igikoni gifite sima, kandi usibye n'ibyo Kazungu hari inzugi ze z'inzu yari yaragiye akuramo. Ku cyaha cyo gukora no gukoresha inyandiko mpimbano, muri dosiye harimo amasezerano y'ubukode bw'inzu Kazungu yari atuyemo yakoreyemo ibyaha. Kazungu yakodesheje ariko ku mazina y'uwitwa Dushimimana Joseph. Ayo mazina ni yakoresheje yigaragaza nk'aho aza muri iyo nzu yakoresheje umwirondoro utaruwe, ndetse uwo mwirondoro wa Dushimimana Joseph niwe washyizwe kuri aya masezerano y'ubukode. Ndetse mu ibazwa rya Kazungu mu bushinjacyaha koko yemeye yuko mu gukodesha inzu yakoresheje umwirondoro utaruwe, akavuga ko yakoresheje umwirondoro witwa Dushimimana Joseph ubusanzwe ufungiye muri gereza ya Mageragere, akavuga ko ariwo yakoreshaga kugira ngo agere ku bikorwa bimwe na bimwe kuko yashaka ko umwirondoro we utamenyekana. Uyu mwirondoro wa Dushimimana Joseph yari anafite simukadi yakoreshaga yari ibaruye kuri aya mazina mbere y'uko agera muri iyo karitsiye kukakuhatura. Ibyo bikaba binagaragaza ko aza gutura ku hantu yaje azi neza ko ibyo agiye kuhakorera ari ibyaha, yarateguye ko azakoresha umwirondoro. Mu nyandiko mvugo ya Shyirambere Auguste nyir'inzu Kazungu yakodeshaga avuga ko koko Kazungu yamubwiye ko yitwa Dushimimana Joseph, ayo mazina akaba ariyo akoreshwa ku masezerano y'ubukode. Ayo masezerano y'ubukode afite muri dosiye. Ku cyaha cyo kugera mu buryo butemewe ku makuru abitse muri mudasobwa cyangwa mu rusobe rwa mudasobwa, Kazungu mu mvugo ye imbere y'ubugenzacyaha n'ubushinjacyaha avuga ko yamburaga abakobwa amatelefoni, kandi ko mu gihe cyo kuyabambura yabategekaga kumuha password zazo ndetse n'imibare ibanga bakoresha kuri za momo, bikamufasha kwinjira muri telefoni yabo ashakishamo abandi bantu babazanye n'abakobwa
cyangwa se abasha kugera ku makuru nk'amafaranga babitse muri makonti yabo akajya kuba agent akabikuza ayo mafaranga. Mu nyandiko mvugo z'ababajijwe kwagaragaje haruguru bose bahuriza ku kintu cy'uko Kazungu yabakaga umubare banga haba uwa telefone, uwa mobile money, uwa bank ndetse n'ababaga bafite ma password muri WhatsApp akabasaba kumubwira password zabo. Basobanura rero ko imibare banga yayikoreshaga akinjira ku makonti yabo agatwara amafaranga yabagabitse ku makonti yabo. Ibyo Kazungu yabikoze kuba yakoreye icyaha akanabica no kuba yakoreye icyaha bakabasha kumucika. Mu gusoza, Madamu la Perezidante, ubushinjacyaha bwasabaga urukiko kwa gufata icyemezo gifunga Kazungu deni by'agateganyo mu gihe cy'iminsi 30 kuko hari impamvu zikomeye kandi zihagije zituma hakekwa ko ibyo byaha byose twavuze yabikoze. Ibyo byaha byose ni ibyaha biteganyirizwa ibihano birenze imyaka 2 tugasanga kandi ifungwa rye ari bwo buryo bwonyine bwo gutuma ibi byaha bihagarara cyangwa ku buryo butazongera gusubirwamo. Turasanga kandi ifungwa rye ari bwo buryo bwo kurinda abakorewe icyaha n'abatangabuhamya, cyane ko Kazungu ababashije kumucika yakomezaga kubabwira yuko nibamutangaho amakuru azagukwica n'imiryango yabo. Turasaba ifunga ry'agateganyo kandi kuko dusanga umwirondoro wa Kazungu Denis ushidikanywaho. Tukaba rero twasabaga yuko kuri ibyo byose kugira ngo tubashe kunoza iperereza dosiye noneho tuyirekere kimwe. Murakoze. Kazungu wumvise ibyaha ukekwaho n'impamvu zikomeye ubushinjacyaha bugusabira gufunga by'agateganyo, icyo ubivuga? Ntacyo urenzaho. Ibyo ubushinjacyaha buvuze byose niko bimeze? Nibyo. Atubwira impamvu yatumye bikora? Ni uko nabikoreye nanjye babanje kunyanduza SIDA kandi ku bushake bwabo. Sabiye gufungwa by'agateganyo iminsi 30 urabivugaho. Urumva ibyaha nakoze ntabwo ari icyaha kiraho ngaho cyoroheje gutyo gusa cyo gukina nacyo washyira mu kibuga ugakina nacyo umupira. Ubwo mwebwe nka perezidenti w'urukiko izamuni ryanyu ryo gufata umupira neza cyangwa se ukabaca amaboko? Ntacyo ndenzaho. Yego. Icyemezo kirebana n'ifunga n'ifungwa by'agateganyo rya Kazungu Denis kizasomwa tariki 26 z'ukwa 9 2023 saa 9. Maraso yazayabazwe azamujye kugahanga iteka ryose.
yewe manda we napfuye imunde kure ndabengenze ayiwe manda we ayiwe Ayue,